muri iyi video tugiye kwigira hamwe uburyo bwo kurwanya nkongwa idasanzwe yibasira ibigori. Nkongwa idasanzwe ni icyonyi kibasira ibigori ndetse n'ibindi bihingwa biri mu muryango w'inyameke. Gikwirakwira vuba cyane. Nkongwa idasanzwe ifite ishusho ya icuritse ku mutwe wayo. Nkongwa idasanzwe kandi irangwa n'ibidomo bine bikoze ishusho ya mpande enye ndinganire ku mugongo wayo ahagana inyuma. Uruhu rwayo ruba rworoshye iyo urukozeho. Ikizakubwira ko umurima wawe wagezemo nkongwa idasanzwe, uzabona ibintu bimeze nk'ifu cyangwa se ibarizo ritose ku mwumba w'ikigori, ku mababi, ku muheko no ku ndabo z'ikigori. Nkongwa idasanzwe ishobora kugabanya umusaruro ku kigero cya 11% cyangwa se kuzamura bitewe n'uburyo yarwanyijwemo. Reka turebere hamwe amakuru atari yo avuga kuri nkongwa idasanzwe. Nkongwa idasanzwe ntago izana n'ifumbire n'imbuto. Ikindi ni icyonyi gishya nk'ibindi byonyi by'ibigori. Ikindi abantu bibeshyaho, imvura ntago ivura nkongwa. Ikikora ni ukugabanya umubare wayo mu murima ariko ntago iyica burundu. Nkongwa idasanzwe ntago yica abantu. Mbese ntabwo igira uburozi. Uburyo bwo kurwanya nkongwa idasanzwe, ugomba kugenzura nibura umurima wawe inshuro eshatu mu cyumweru, ukareba niba nta bimenyetso bya nkongwa idasanzwe ubonamo. Gutoragura nkongwa mu bigori n'intoki zikicwa cyangwa se zigatwikwa. Utera umuti wica nkongwa hakiri kare, wirinda ko yateza igihombo kinini mu gihe yaba itarwanyirije igihe. Utera imiti yagenewe kurwanya nkongwa idasanzwe inshuro eshatu, ushyiramo intera y'iminsi itanu hagati y'itera ry'umuti n'irindi. Dufite imiti itandukanye ikoreshwa mu kurwanya nkongwa idasanzwe, harimo ramdas ya rothrin, hakaba n'umuti uturuka mu bireti. Ariko muri aka kanya twiwe tugiye kureba ko hakoreshwa umuti witwa rokete mu kurwanya nkongwa idasanzwe. Noneho reka turebe ibikoresho byifashishwa mu kurwanya nkongwa idasanzwe. Aha dufite ibikoresho bitandukanye by'ubwirinzi twambara iyo tugiye gutera umuti urwanya nkongwa. Hano tufite agapfukamunwa n'amazuru twambara kugira ngo katurinde guhumeka umuti twateraga kugira ngo utabashe kutwangiriza ubuzima. Hano dufite amarinete nayo twambara kugira ngo aturinde ko imiti yabasha kutujya mu maso. Tukagira hano uturindantoki twambara kugira ngo igihe turi kuvanga imiti cyangwa tuyitera itabasha kutwinjira mu ntoki ikaba yatwangiza. Tukagira kandi n'imyambaro yabugenewe twambara hejuru ndetse no hasi, ariho tuba tukanagira na bote. Na bote turazambara. Hano kandi dufite ipompe yabugenewe dukoresha turi tuvangiramo imiti kandi tukanayiteresha. Aha kandi dufite igipimo dupimisha umuti gifite mililitiro kuva ku 10 kugera kuri 30, kidufasha gupima umuti tugiye gushyira mu ipompo bitewe n'ubunini bw'ipompo. Iyi pompo yacu ifite litiro 10, bivuze ko uyu muti muri litiro imwe y'amazi dushyiramo mililitiro imwe y'uyu muti. Ubu nuvuga ko muri iyi pompe y'amazi turashyiramo mililitiro 10. Gutera umuti wica nkongwa idasanzwe bikorwa mu gitondo mbere ya saa mbiri cyangwa se nimugoroba izuba rirenze. Wirinda kandi gutera umuti wica nkongwa mu gihe imvura igwa cyangwa se hari umuyaga mwinshi cyangwa se igihe cy'izuba. Si byiza ku bagore batwite n'abana ko batera imiti yica nkongwa idasanzwe. Tugiye kwambara ya myambaro iturinda igihe tugiye gutera imiti yica nkongwa. Thank you.
nkuko mwabonaga mbikora iyi pompe yacu ni litiro 10 nashyizemo umuti wa roketi ungana na mililitiro 10 nabanje gushyiramo amazi muri litiro 5 ndanje nshyiramo wa muti ndanje gushyiramo wa muti nongeraho amazi kugira noneho ubungiye kuvanga neza kugira ngo umuti wivange ujyemo hagati aho kujya hasi cyangwa ngo hejuru honyine none hi pompe dufite iyi dufite iki kintu ni igishyiramo umwuka kugira ngo nitubasha nitujya gufuhirira umuti wacu uje uzamuka n'imbaraga usohoke mu ipompe ubu tugiye gushyiramo umwuka kurwanya nkongwa idasanzwe umuti uterwa mu mwumba w'ikigori mu mababi atarapfunduka neza reka twibutse ibyo twize nkongwa idasanzwe ni icyonyi kibi cyane kibasira ibigori ndetse n'ibindi bihingwa biri mu muryango w'ibinyampeke gifite ubushobozi bwo gukwirakwira byihuse ikindi twabonye ko ishobora gutuma umusaruro wawe ugabanuka cyane mu gihe itarwanyijwe ku gihe mu biranga nkongwa idasanzwe ifite ishusho y'inyuguti ya icyuritse igaragara ku mutwe wayo uzabona mu mwumba w'ikigori ku mababi ku muheko cyangwa ku ndabo ibintu bimeze nk'ifu cyangwa ibarizo ritose nkongwa idasanzwe ntago izana n'ifumbire cyangwa imbuto nkongwa idasanzwe kandi ntago yica kuko si uburozi ikindi ugomba kugenzura umurima wawe w'ibigori inshuro eshatu mu cyumweru ugomba gutoragura nkonka zikicwa cyangwa zigatwika ugomba kwirinda ibihombo byaterwa na nkongwa idasanzwe gutera imiti hakiri kare ukibona nkongwa mu mirima wawe ugomba gutera umuti ku buryo buhoraho byibuze inshuro eshatu ushyiramo intera y'iminsi itanu ugomba gukoresha imiti yabugenewe nka roketi n'iyindi ugomba kwambara imyambaro yabugenewe mu gihe ugiye gutera imiti umuti uterwa mu mwumba w'ikigori no mu mababi bitarapfunduka neza ugomba guhindura umuti wakoresheje mu gihembwe cy'ihinga giheruka kugira ngo nkonwe itawumenyera